Amahoro y'Imana kuri wese mu kujya ukurikira inkuru za Shadutu 50 TV. Reka nizere ko mumeze neza cyane mwese mugenda mukurikira inkuru n'ibiganiro tugenda tukugezaho umunsi ku munsi. Reka mbaze nkurarikire mbere yuko nkugezaho iyi nkuru, navuga ko uri buze kuza kuba wakwishimira ahandi ukaza kuba watangara cyane. Imirimo y'Imana ni ukuri, mwese mwemera ko Imana ibaho umugisha. Reka mbaze nkurarikire mbere yuko nkugezaho iyi nkuru. Kabisa iyi nkuru nkurarikire ntigucike. Iyi nkuru ntigucike kuva tugitangira kugera tugisoza. Reka mbaze nkurarikire ubanze ukande subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru ujye mu ba mbere bagenda bazikurikira umunsi ku munsi. Urabizi cyane njyewe nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV ugenda ukurikira gatanu kuri gatanu. Hanyuma nkuhaye ikaze muri iyi nkuru. Ni umusore witwa Nsanzimana Eli, akaba atuye mu karere ka Gisagara. Ngira ngo ni inkuru muzi cyane yaciye kuri Afrimax TV. Kuri ubu ngubu ngiye kukubwira ngo byagenze gute. Ndakeka kuri urabona udufoto turi kugenda tukwicisha amatsiko, ari yo mpamvu nkubwira ngo ukomeze unkurikire gatanu kuri gatanu. Mbere yuko nkomeza, ndagira ngo ntange a big shout out kabisa kuri Afrimax TV. Tunakesha iyi nkuru, Afrimax TV yakoze akazi gakomeye cyane kuri uyu muryango w'uyu mwana. Abantu bavugaga ngo ni inkende, abantu bakavuga ngo ni igisimba, ngo niki. A big shout out to Afrimax TV team, Afrimax TV generalist kabisa. Niba ariho baranyumva bumve ko mbashimiye cyane, cyangwa se mbahaye credits kubera aka kazi bakoze katoroshye cyane ko kuba bamenyekanisha uyu mwana kuri ubu ngubu akaba ameze neza, akaba yarabaye icyamamare. Hanyuma ni umwana uvuka hariya mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo. Hanyuma ni umwana wagize gutya, abaturanyi bakajya bavuga bati bagakwena umubyeyi bati yabyaye inkende, bati ni igisimba. Akenshi na kenshi bakabona uyu mwana ngo hari igihe yagiraga gutya akaba yajya mu ishyamba akaba ariho ajya kwiyicarira. Benshi mu baturanyi bakavuga ngo uyu mwana ararisha, ngo ni inyamaswa, nyamara nyina ari bya bindi byo guharabika, ngo arya ibyatsi, ngo ni igisimba, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kenshi na kenshi ukabona nta nubwo ashaka uyu mwana kwegera abandi bana, ugasanga yabonye abantu ariruka, ugasanga nyine ngira ngo videos nyinshi warazibonye, cyane cyane n'inkuru zaciye kuri Afrimax TV. Umunsi ku munsi wabonaga ko ari umwana udasanzwe, wabonaga ko ari umwana nyine wavutse atameze neza, ni nkako nabivuga. Hanyuma ni umubyeyi wagaragaje kwihangana kwinshi cyane. Nimvuga ngo ni umwe mu babyeyi hano mu Rwanda, umwe mu babyeyi bihangana. Umubyeyi w'uyu mwana arihangana bikomeye cyane. Ni umubyeyi ugaragaza agahinda gakomeye cyane ko kubyara abana bagera muri bangahe bakaza kuba bakwitaba Imana, bagera muri bane. Hanyuma uyu mubyeyi w'uyu mwana akaba afite mukuru w'uyu wa Nsanzimana Eli. Mu gahinda kenshi agaragaza cyane harimo imbogamizi y'abaturanyi, abantu benshi bakagera iwe bakavuga bati inkende, kuko niryo zina bakundaga kuba bakoresha. Uyu mwana ni inkende, uyu mwana ni igisimba, uyu mwana nta kigenda, uyu mwana gutyo. Ariko mama wa Eli yabyumva akihangana cyane, akavuga ati niba ari we Imana yampaye ntabwo nshobora kuba nagira gutya ngo mbe namugira nabi, dore ko hari benshi bavugaga batese kiriya kintu azakimaze iki, dore ko ari igisimba, subundi yazakishe, subundi. Akavuga ati kuba
imana yaragize gutya ikaba yampa uyu mwana cyane ko napfushije abana bagera muri bane nasaba imana urubyaro cyangwa se umwana utazapfa imana ikampa eri akavuga ati rwose abantu bagiye banshi intege y'abantu barankwina bavuga ngo iki bavuga ngo iki hanyuma nza kugira imana mu ijambo akunze gukoresha aravuga ati ngo ni kiremagisi ari kuvuga ngo ni Afrimax ngo mbona abanyamakuru ba Kiremax baransuye hanyuma baza kuba bamfasha baza kuba banshakira abatera nkunga ndagira ngo bwa mbere murabyibuka cyane ko babasura babashyiriye amafaranga abantu babafashije na Afrimax igira mu ruhare cyane nyine ishyiramo amafaranga hanyuma iza kuza kuba yafasha uyu muryango mu bintu uyu mubyeyi yafataga nkaho ari umuvumo wamubayeho cyangwa se nk'ishyano ryamubayeho kuba yarabyaye abantu bavuga ko ari igisimba avuga ko ari amahirwe menshi cyane ahubwo ko umwana amukishije akagenda ashima imana akagenda ashimira bamwe mu bantu bagiye bamufasha kugira ngo amere neza cyane dore ko yavugaga ko kugira ngo afashwe yasanzwe mu buzima bukomeye cyane mu buzima bukenye mu buzima navuga kurumva gukwenwa kugira gute kugira gute bavuga bati yo nkende urumva ko nk'umuntu w'umubyeyi ari ibintu byamukomerekeje cyane ariko nyuma yaho agaragaza ibyishimo ko ibyo yabonaga nk'umuvumo ahubwo byamubereye umugisha kuri ubu ngubu n'umwana wagize gutya abantu benshi bari basanzwe nyine baba baheruka kumubona kera igihe bamusuraga bagira gute bakomeza kumufasha umunsi ku munsi amahanga amusura ibinyamakuru byinshi murabyibuka cyane hari ibinyamakuru byinshi kabisa byamusuye byo hanze ibinyamakuru byo mu Rwanda ahangana avuga nk'ikinyamakuru gikomeye cyane cyahariye mu Bwongereza cyitwa Daily Star cyagize gutya rwose kiraza kiza kuba cyasura uyu mwana bakorana ikiganiro na mama w'uyu mwana bakorana ikiganiro n'abaturanyi urumva ko ari ibintu byari byiza cyane kuba bafasha uyu mwana ni umwana wavutse mu mwaka w'1999 urumva ko kuri ubu ngubu afite imyaka 22 hanyuma kuri ubu ngubu n'umwana wagize gutya aza kuza kuba yashakirwa ishuri aza kuza kuba nongere nsubiremo yashakirwa ishuri kuri ubu ngubu akaba ari kwiga noneho abantu baje gutangara ubwo n'ubundi Afrimax yabasuraga gutya nyine barangije imyenda yari yambaye utwenda twiza yambaye agakostime yambaye neza ngira ngo sinzira muriho murabireba kuri iyo screen zanyu ngira ngo murimo murabireba ko ari ibintu byiza cyane ari ibintu bishimishije ngira ngo uhise reflectinga ukuntu yarameze igihe yasurwaga bwa mbere yambaye ibirenge nta nkweto abona abantu akiruka abantu bamufata akamwigira ibintu nk'ibyo ngibyo urumva ko rero ari ibintu bishimishije cyane abantu benshi bishimye cyane baravuga bati cyane bakavuga bati Big Charlotte kuri Afrimax TV nibo babigizemo uruhare kugira ngo uyu mwana abe yaba gutya kuri ubu ngubu rwose abantu bambonye uravuga bati noneho ameze nk'icyamamare abantu bose hano yari yaciye agiye ku ishuri abantu baza ngo bafate selfie bagira gute akavamo agasuhuza abantu nyine ubona ko imyitwarire yahindutse ubona ko ari umuntu noneho bya bindi bavugaga ngo ni igisimba ngo ni inkende yabaye umuntu nyamuntu aho kuvuga ngo ni inkende cyangwa se ngo niki abantu bakavuga bati rwose ni ibintu byiza cyane ngira ngo urihura bireba rwose kuri iyo screen yawe ngira ngo urihura bireba utwo dukostimu yambaye ukuntu yambaye neza ukuntu rwose yagendaga yifotoza agira gute ngira ngo mbere noneho agisurwa iyo myenda nta nubwo wabaga wayimwambika jamais uko yabonaga n'abantu akiruka iyo myenda ntabwo wabaga rwose wayimwambika ariko ubona ko ari umwana kuri ubu ngubu wafashijwe kuri ubu ngubu uri kugenda yumvishwa ko nawe ari umuntu agomba kuba yabana n'abandi bantu ukabona ko nyine ari ibintu biri kugenda biza ari kugenda amera neza ubwo yatangiye noneho kujya ku ishuri akaba ari kumwe n'abandi bana biga mwarimu ariko ukabona ko nyine nubwo ari kugenda agorwa gake gakeya
ariko ibintu biri kugenda biza cyane kabisa. Ngaye nguko n'umwana witwa Nsanzimana Eri, ngira ngo muramuzi cyane, naramuberetse mwari munamuzi, wagize gutya nyina akaba yahagurutse amahanga yose, akagurutse ibinyamakuru byinshi bigiye bitandukanye, abantu benshi bagiye batandukanye bagatangara bitewe n'imiterere yiwe n'ukuntu ameze, benshi bavugaga ngo ni inkende. Ngira ngo ni ibintu muzi cyane byagiye bivugwa umunsi ku munsi. Hanyuma ngaye nguko ni Eri kuri ubu ngubu wagize gutya rwose akagaragara ameze nk'icyamamare, yambaye nk'icyamamare, yambaye neza, akagaragara ari mu ishuri, yatangiye ishuri, abantu bavugaga ko rwose ari ibintu biri kure cyane, nubwo ari kugenda agorwa n'amasomo nyine kugira ngo amenyere, amenyerane n'abandi bana mu ishuri, urumva ko ari ibintu bikomeye cyane. Ndabashimiye cyane, nitwa Shadu in Shadu 250 TV. Niba utaraka subscribe kandi subscribe, like, share, comment kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru ujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira umunsi ku munsi. Hanyuma jyewe ndabakunda cyane, Uwiteka akomeze abarinde kandi abahe amagara mazima. Ciao ciao.